Reka tujye kuri ako ka etape twavuze mbere ko kuba umuntu yirwanaho mu gihe bibaye ngombwa. Cyane ko nta mukarateka uri mu rwego ruri superieri. Ushobora kuba wamutunga urutoki ngo yamaruzaho ngo aje kurwana. Nta nuwo watuka ari umuntu ugeze kuri iyo level ngo bimukuriremo kuza kugukubita cyangwa kurwana nawe. Karate ushobora no kutarwana ariko ibikorwa urimo kwereka umuntu bikamwereka ko ahari utakeneye kumukubita ariko ari kumukubita. Bakunzi ba Metos TV aho muherereye hose reka tubaramutse kandi turizera ko mumeze neza. Niba utameze neza reka tukubwire ngo nta hantu Imana itakura umuntu kandi nta hantu Imana itageze umuntu. Nk'uko bisanzwe rero usanzwe tubashakira abatumirwa batandukanye, abatumirwa bafite ubwenge, abatumirwa bafite amadone niko nabyita. Uyu munsi rero twanyarukiye muco bita karateka numukino ukunzwe n'abantu benshi ariko benshi batanazi batanasobanukiwe cyangwa ubwoko bwacu bw'abanyamurenge. Niyo mpamvu rero bifite akamaro cyane mu banyamurenge ariko abantu benshi ntibabizi. Rero reka ne kubitisha amatsiko imbere yacu hari umutumirwa, reka tubanze tumusabe abibwire. Anje nitwa Umugabo Wilson, ndi umunyabyinshi wabazigura tuye na Nairobi. Ni homba Arantu ngarutse kukubona hakubita umukunga igisese so wabaye paste. Ntabwo ndiwe ariko ni uburyo bwo gukorera Imana. Turi mu mwanya wo gukora Imana, kino nicyo gihe nyacyo cyo gukorera Imana. Abonye uri gukubita igisirimba kabisa uko imereye nawe, uyu mukozi w'Imana. Ni umukozi w'Imana kandi akaba na karateka, numva biranshimishije cyane. Ibyo ni ibintu bijana cyane cyane ko karateka n'iby'Imana. Karateka umuntu akina karate cyane iyo agiye no mu by'Imana, kuko Imana gayo buri gihe ihora ari Imana kandi niyo yaturemye. Iyo wagira ubuntu bwo kuyimenya biba byiza iyo urushijeho noneho kuyishaka no kuyishaka kubona mu maso hayo. Yego. Cyane ko ariyo nzira y'ukuri nanone n'ubugingo. Yego rwose. Ni karibu cyane Mugabo. Uyu munsi rero twagutumiriye kugira ngo uganirize abantu, hari abatakuzi, hari abakuzi, ariko cyane topic y'uyu munsi ni umukino wa siporo wa karate. Abantu benshi batazi, abanyamurenge barawuza ariko ntibawitabira cyane. Kandi ibintu byose biba bikenewe muri iki gihe mu gihugu turimo. Ndi mu kubona ejo bundi nabonye hari umuntu bari bashimuse aduha ubuhamya ukuntu bagiye bamukubitagura. Ndibaza umuntu wa karate bapfa kumushimuta gusa uko bishakiye. Urumva rero ni ibibazo twarimo twibaza, niyo mpamvu twahise tugutumira kugira ngo uze utubwire umukino wa siporo wa karate. Kandi twebwe ndatuwuzi cyane, hari n'abandi batawuzi. Uramutangira uko bigenda, hahera kubikizi umukino wa karate, wawutekereje gute, wabigiyemo gute, hanyuma uraza kutubwira amasta ama etape ya imi uko ibiteye sentiri iyingiyi niyi, ariko ubanza tubwire nk'amateka mbese uko wabitekereje kubijamo. Urakoze. Umukino wa karate nk'uko umwana wese akura, uko agenda akura ageze nko mu myaka 5-6 agenda buri muntu ashaka kugira icyo akora, cyane cyane mu bijyanye na siporo, cyane ko amaraso aba agishushe cyane. Uko nanjye niko nakunze umukino wa karate kubera ukuntu nagiye nkureba ku mafilime ndetse n'ahantu henshi hagiye hatandukanye twagiye tubona abantu bakina ibintu bya siporo bigiye bitandukanye ndetse n'imipira. Ariko njyewe nahisemo gukina ibijyanye na karate kuko niwe mukino nakunze kubera impamvu nza kuvuga haruguru. Karate ni umukino mwiza cyane
ugira amastire stire izo bita nkuko bavuga za wado shotokan taekwondo ayo na amastire ni nkamoko ya karate abamo uburyo kandi uko amazina agiye atandukanye ayo mastire agenda atandukanye ni nako n'imikinire ijya gusa nkaho itandukanye ubwo nje rero nahisemo gukina nahisemo kujya mu bya karate nubwo hari ibindi bisa nkabyo nanone mvuze ntavuze na za kungufu zirimo nahisemo kujya muri bya karate ubitekereza gute byaje gute byaje karate nagerageje kureba imikinire yayo ngerageza no kumva uko abantu bavuga ndetse n'igisobanuro cya karate n'impamvu bayikina karate n'umukino ugufasha mu bintu bigera nko muri bitatu iyo wize karate n'umukino ugufasha cyane cyane mu rwego rwa discipline karate ni discipline karate n'umukino ushobora gukina kandi bikagufasha no kwitwara neza muri society y'abantu naha dutuye ndetse n'ahandi waba iyo wize karate uba ufite discipline ihagije ya karate nyine discipline yo kuba wakwibeshaho ndetse nuko wamenya uko ubana n'abandi bantu ikindi ni physique n'umubiri n'umukino ni sport ifasha umubiri gufunctiona ibice by'umubiri gukora ni sport nk'izindi nko kwavuga imipira y'amaguru nkuko bavuga ibindi byose by'amasiporo rero bifasha umubiri cyane ikindi ni umukino ushobora kugufasha kwidefanda cyangwa se kwirwanaho mu gihe bibaye ngombwa ntabwo uzabona karateka agenda mu muhanda arwana cyangwa se wabonye wese ngo ashaka kumwereka ko hari icyo azi ariko mu gihe wa mucokoje cyangwa mu gihe abona nta yindi nta wundi buryo bwo guhunga afite arirwanaho kandi yirwanaho neza mu buryo byakugora cyane kugira icyo umukoraho ahubwo wagira ikibazo cyane kuko ushobora kuhava wamwiyenjijeho ufite byakugora karate rero nibyo bice bitatu ni nk'izo ngingo zitatu zatumye njya muri karate ni physique n'ingorangingo ni sport ikindi fasha abantu mu rwego rwa discipline rw'imibanire n'abantu icya gatatu aricyo cyanyuma ni ukugufasha mu buryo bwo kuba wakwirwanaho mu gihe bibaye ngombwa hanyuma wabitangiye ryari nabitangiye nkiri muto ngifite nk'imyaka hagati y'imyaka nka 13 14 nibwo twatangiye kubikina ndetse bitangira kugenda mbyiyuvamo mu gihe abandi bagiye mu yindi mikino ngiye nkajya mu bya karate kuko biba bisanga ukore physique cyane urambura amaguru ukore gute physique kandi wegere ba maître bakuri iruhande cyangwa bita ba sensei bakomeze bagutoze bakwigishe ariko iyi mikino ni umukino uba ushaka ngo ubure umuntu ubikunze mbere ya na mbere yo kubikora ubure umuntu ubikunze kandi ubishaka nuko rero muri iyo myaka niho natangiye kugenda mbyiga ndetse ntangira kubona ari ibintu byagira icyo bimarira mu buzima bwanjye ni ukuvuga ngo bimazemo igihe kirekire cyane bimazemo igihe kirekire urumva nk'umuntu ufite umukandara w'umukara sentire ndetse wagiye utoza ahantu hagiye hatandukanye birumvikana ko mazemo igihe kitari gitoya experience ndayifite mu rwego rwa karate shotokan na wado zone stire nakinyemo ni shotokan ndetse na wadoryo ndurumva nk'umuntu uri kugutegera cyangwa nkanjye uri kukubaza
nukuri nta kintu ngo shotokane ngo kusi kintu nge njya numva kera ngo nguriya muntu ngo afite sentire noire ngo afite noneho tubwire inzego uko zigiye zitandukana naho ugeze ubunyi nuvuga ngo habaho utangirira kuri level muri mu mwiga uko nka kujyanagira ngo abantu bimuka mu mashuri ukajya muri etape kuri etape noneho urasobanurira abantu uko umbese inzego noneho ugere kuri yo sentire noire utubwire n'urwego uriho mbese inzego za karate umuntu twabyita nk'amashuri kuko karate biba bisanga uyikore nk'uko nabivuze mbere uyikore uyikeneye uyishaka uyifuza muri wewe bikurimo gukina karate uwo mukino ukurimo icya kabiri urumva utangira kuri level ya mbere ugakina iyo umaze muba mwambaye mwese mikandara y'imyeru mugakina iyo niyo level ya mbere mwambaye mikandara y'imyeru mugatangira mugakina fizike nyinshi n'amatekinike make bitewe na level ugezeho iyo mugeze mu gihe mu rwego rushimishije mwarimo ababireba haba igihe cyo kujya kudefanda bagatumira abantu abandi baturutse hirya no hino hakaba ama competition abantu noneho buri muntu akagenda agaragaza ubushobozi afite amoko y'amantu z'imikandara yo nyine ni nk'uko wava mu wa mbere ujya mu wa kabiri iyo uvuye mu muntu uzivuye ku mukandara w'umweru ujya ku mukandara w'umuhondo ujya kuri jaune urumva wava kuri jaune ukajya kandi ubwo bigasaba ikindi gihe nanone ukiga ku buryo ugera ku rwego nanone rwo kuba wa defender kandi ntabwo udefanda ngo udefande n'abantu musanzwe mukinana oya inzego barakombayininga abantu baturutse hirya no hino hari n'abasense bagiye batandukanye bakabahuza noneho buri muntu agahura n'uwo banganya ububasha ariko cyane cyane muri level yawe urimo mugahura bashaka ngo nawe barebe ko wazamuka watera imbere mu rwego nyine rwa karate urumva bisaba ikindi gihe kitari gitoya kugira ngo wongere uve kuri urwo rwego wari uriho ujye ku rundi rwego uvuye kuri jaune iyo uvuye kuri jaune ujya kuri orange nayo ukayikinira ikindi gihe kirekire kandi uko niko amatekinike agenda agira ate atandukana uburyo bwose n'amakata kagenda uzamuka mu zindi nzego none iyo ugeze kuri orange ugera no kuri verte wava kuri verte nabwo bikagusaba ikindi gihe kandi uko niko ugerageza no kujya ahandi ntabwo ukinira ahantu hamwe oya babizanga uve hano ujye n'ahandi ugenda ujye muri club yayo karate ni umukino mwiza ni abantu bafite discipline nk'uko nabivuze ni abantu bafite uburyo bishimanamo bamwe kuko bahuje cyane cyane n'umwuga nabyita nk'umwuga birafasha rero iyo ugiye mu yindi club ukajya gukinamo ni amahoro ukagenda ukina ndetse ukagerageza no gukina n'abandi mu rwego rwa tekinike mu rwego rw'imirwanire kugira ngo ukomeze urusheho kwimprovinga ntuze yawe ubumenyi bwawe iyo uvuye aho mugera mu kindi gihe nanone bakajya kubaha verite verite wayibaho ukajya mu kindi gihe twakwita ni nk'akiki ukajya kuri buru ni nk'aho utangiye kujya noneho mu rwego nakwita ko ari urwego rukomeye rutoroshye buru iyo ugeze kuri buru uba ugeze mu rwego cyane cyane muri izo sitire za wado na shotokani ese tukira ni ukuvuga ngo ni umwenda uriya twatangiye ukavuga ngo wambaye umwenda
umweru ni umukandara gusa cyangwa ni imyenda yose wambaye iraba umweru iraba ubururu iraba umuhondo iraba jone cyangwa ni imikandara gusa niyo bakwambika biterwa nanone na style ariko nk'izi style zacu izo no imyenda ihora ari yindi y'umweru ariko imikandara ni igenda ihinduka imikandara ni usanga wenda iyo mikandara uko nagiye mvuga amabara ni nakugenda uhindura amabara y'imikandara ariko kubijyanye na kubijyanye n'imyenda kimono imyenda y'umweru nta kibazo ni bisanzwe turakomeje kuma etape uvuye kuri blue ujya kuri maro maro na nini nubugeze muri superior maro buri umuntu ufite ubumenyi iyo uri umuntu wize ahantu heza wagerageje no gushakisha no gukina n'abandi umaze kugira ubumenyi busa nk'aho uri hejuru kabisa maro aho naho urakina cyane kuko muyo muri bujye muri competition yo gushaka umukandara muri za passage biba bisaba nyine kuba uri umuntu ufite ubumenyi ushobora kurwana ushobora gukina umukino nk'umuntu kuko biriya bintu biba bisaba ngo karate ibikeneye gukoresha no mu mutwe mu rwego rwa tekinike ugakoresha no mu mutwe tekinike ukazajya ureba ibyo uri gukubita imibare ndakubita gucya ni nk'imibare kuko karate ntabwo uzarebe nk'iyo mu wenda abantu batize karate barwana umujinya ni ukora cyane kuruta ibyo yagakoze no kuvuga ngo umujinya avanye ahantu cyangwa ibyo akumvanye birazamuka akabura ibyo bimukoresha ariko muri karate ntabwo ari umujinya ko bize discipline iwe ni umuntu ukoresha ubwenge cyane kuruta ko we yakoreshwa n'uwo mujinya agahubuka kandi uzarebe mu bintu byo gukina guhubuka wanabigwamo cyane urwana n'umuntu ufite ubumenyi ukihutira guhubuka ukoreshejwe n'umujinya ushobora no kuhagwa cyangwa se ukahababarira mvamwe mwibanda cyane ku mibare mwa mutekereza mwirinda amarangamutima mu mirwanire hakora sinzi niba nayita imibare ariko n'uburyo n'ubwenge uratekereza ngo ese umuntu kwangana gutya ko ari munini nkaba ndi mutoya ahakwiriye ni hehe tewumva urabona nk'umuntu munini biragoye kumukubita nk'ingumi mu mugongo cyangwa mu gituza ngo agire icyaba n'ubwo bwenge ariko mu rwego rwa passage ntabwo gamuba muri mu bintu byo kwicana urwego rwa passage ni imikino isanzwe wa mukina ariko nyine harimo imibare kugira ngo umukubita hakenewe noneho amanota yawe azamuke turakomeje etape warugeze kuri naringeze kuri maro maro iyo ugiyeho urumva bisaba igihe kirekire ugakina cyane cyane kutabuzi uwo muzahura abantu muzahura mu mapasaje baba bagiye batandukanye biba bisaba rero ngo na ukore imyitozo mu buryo buhagije mukoresha amaguru ukoresha amaboko karate ni umukino usaba gukoresha ingingo zose ukoresha amaguru ukoresha amaboko ukoresha umutwe ukoresha n'iki gice kuko nacyo kigomba kuba kirimo kugira gute kubusha hanje kikibusha ku buryo umubiri wose uba ukora niyo mpamvu rero bisaba ngo ukomeze cyane cyane ugeze kuri uru rwego wibande cyane mu myitozo cyane cyane ndetse ugerageze no kureba abandi ubona bakurusha ubumenyi ugerageze kureba icyo wewe wabigiraho kugira ngo urusheho kwavansa kuzamuka mu rwego rw'ubumenyi bwa karate turakomeje etape
ukava kuri bronze iyo uvuye kuri maro maro ujya kuri noir noir niyo ya nyuma noir mu bijyanye n'imikandara nka shoto kandi cyawado noir niwe mukandara wa nyuma kuko iyo uvuye kuri noir hari byo bita madani amadani ni nki sinzi niba nayita impeta sinzi naba nayita ariko bayita mu rwego rwa karate cyane cyane izo style twagiye dukinamo bayita madani n'utuntu bashira hano ku mikandara bagenda bambika hano ku mukandara ariko wa karate mu rwego uko ugenda uzamuka mu zindi rwego rw'amano ariko noir nayo yabisanga ukore cyane ukoresha imbaraga zose n'ubwenge kugira ngo uzagende guhora n'umuntu ufite ubumenyi uri mu rwego rwo hejuru kuko noir ni umukanda yo nta mikino ibihari cyane cyane ko abantu muba muri buhure rimwe na rimwe hari igihe mujya gukina mu bindi bihugu muba muturanye hari abagira umugisha wo kujya mu bihugu byo hanze muri mu Burayi muri za Amerika mu Bushinwa barahari biba bisaba rero ngo ube uri umuntu uhagaze ariko ufite ikintu ushoboye ufite ikintu uzi wifitemo mu rwego nyine rwa karate kandi bisaba ubwenge bwinshi bisaba tekinike nyinshi mu mikinire ndetse n'imirwanire muri competition ya karate ni ukuvuga ngo sentire noire ni mu rwego rw'igihugu urebye ure uko wakurikiranye kuko uvuze nk'ama etapa agera kuri atandatu uhereye kuri n'uwo mweru ni umukandara nawe ni umukandara ariko sentire noire nyine ni nko mu rwego rw'igihugu biba biri hejuru cyane sentire noire l'espérier uri espérier niyo mpamvu ngatsubiriremo gato ndakuroga bahera kuri ahera ku mweru bakajya kuri jaune bakajya kuri orange bakajya kuri vert bakajya kuri blue bakajya kuri maro bakajya kuri noir urwego rwa karindwi mbese ni urwego ruhanitse kandi rusaba ubwenge bwinshi rusaba imibare rusaba tize nyinshi physique nyinshi physique mba mvuga ni ngororangingo ugakora imyitozo ku buryo umubiri wawe utameze nk'uwakakaye ku buryo uko wakora kuko nk'uko nabivuze karate ni umukino usaba imibare kandi ugasaba gukoresha imibiri wose ingingo zose zikaba zikora n'ubwenge kuko abantu bose ntimwahangana kimwe kandi ntubabarira kimwe timukina kimwe uko yameze biba bisanga uhendure strategy uvuge ngo se ko nahuye n'uyameze gutya uyu twakina gute uyu ko biba bisaba nyine ngo wigwe kuri uwo muntu mugiye gukinana kugira ngo ube wamukuraho amanota mu rwego rwa passage hari ahantu watubwiye ngo karate ifite inyungu mu bice bitatu sibyo icya mbere ni siporo nk'izindi zose icya kabiri ni uburyo bwa discipline icya gatatu ni uburyo bwo kwirwanaho ariko dufate cyane mu buryo bwo kwirwanaho kandi wavuze ko kenshi mwebwe muzikora mudagamije kwicana cyangwa se ni play muba mukina nyine mukinye n'abandi ariko hariho etapu wahura n'umuntu w'umugizi wa nabi uhuye urugero hano turi muri Kenya abajura barimo gukubita abantu barabamaze hano none se icyo gihe wirwanaho gute wavuze ngo ukubita imibare ubuzi ngo uyu nguyu ndamukubita ahangaha muca intege cyangwa bigenda mu buryo bwo kwirwanaho none ku mwanzi wawe ushaka kukurangiza mubikora gute oya hari ibyo ntavuga ibyo kurangiza byo ndakeka karate ni siporo ariko ikintu gihari karate nk'uko nabivuze reka tujye kuri ako ka etape twavuze mbere ko kuba umuntu yirwanaho mu gihe bibaye ngombwa cyane ko nta mukarateka uri mu rwego ruri superior ushobora kuba wamutunga urutoki ngo yamaruzaho ngo aje kurwana nta n'uwo watuka ari umuntu ugeze kuri iyo level
ngo bimukuriremo kuza kugukubita cyangwa kurwana nawe. Ariko karate watewe ubwiza bwayo hari impamvu nka zibiri zigufasha. Karate ushobora no kutarwana ariko ibikorwa urimo kwereka umuntu bikamwereka ko ahari utakeneye kumukubita ariko ari kumukubita. Karate ni umukino nakubwiye ni umukino wa discipline. Ni discipline. Umuntu yaje kukurwanya hari ibintu bibiri, hari igihe urwana n'umuntu kuko wewe nubwo yaje gushaka ashaka kukubita cyangwa kurwanya nawe washizemo imbaraga nyinshi kugira ngo arusheho kongera uburakari. Urumva ibyo karate, iyo uri mu karate kuri umu sportif ibyo ntabwo bibaho. Noneho mu gihe we nta kuntu utagize kugira ngo wirinde kurwana nawe akakurwanya, hari ubundi buryo ukoresha. Ashobora kuza kugukubita kuko muri karate harimo igice cyo kubroka cyangwa se gukinga. Kuba ushatse nko gukubita nk'umugeri cyangwa ingumi ukamenya ngo iyi ngumi ndayikuramo gutya. Kandi woroheje mu buryo bworoshye buri simple ku buryo wenda bidasaba imbaraga nyinshi. Ariko ubwo buryo nibwo ukoresha, ushobora kubukoresha nabwo niba gukubise nk'inshi zitatu akabona nta rushyi na rumwe rugeze aho yagambiye gukubita, tuvuge nko mu maso cyangwa mu mutwe cyangwa mu gatuza, biragoye. Urumva rero hari igihe nawe yigira inama akavuga ati uyu muntu yashatse kumbabarira ariko yakanyije cyangwa se yakandwanyije arashoboye kubera uburyo wagiye umwereka uburyo yashatse icyo yaragamije nko gukubita nk'urushyi cyangwa umugeri yabonye wabikuyemo witonze ndetse umusaba imbabazi umubwira ati ntabwo nkeneye kurwana mbabarira. Iyo ibyo byose byanze ugerageza kwirwana noneho kugira ngo umwereke ko nawe hari icyo ushoboye. Okay. Noneho kubera ko icyo kibazo hano muri Kenya abantu bagifite kandi abanyakenya babajura baza n'ibiti n'ibikugukubita akagukubita atakubabarira, waba nyine icyo gihe ubigenza gute? Uri ku kazi iriya nibyo umukuru uhuye n'umuntu kandi basore bane batanu urabona kabisa bafite ibiti bafite n'ibyuma ibo bakubita n'ibyuma icyo gihe ubigenza? Oya, hari ibintu ureba urabona nk'umuntu afite bafite wenda tuvuge nk'imipanga ari batandatu. Iyo abantu bari kuri uru rwego nta kindi kintu ufite kuko twege twigamo na nicyo bita mucaku. Mucaku ni agakoni ni akantu k'umunyururu, hano haba hari agakoni, hari akantu k'agati n'aha kari agati ukoresha gukingisha. Ariko biterwa n'urwego ubugezeho mu mikinire, narwo ushobora gukoresha akantu gatoya k'agakoni mu rwego rwo kwikinga ibyo bintu. Iyo byose utabifite nk'abantu batandatu barindwi aho ushobora no kwiruka ugahunga kuko abantu barindwi bafite imipanga tiwabakira, sibyo? Kandi wenda uri ahantu hatari urwinyagamburiro aho ikintu wakora hari ushobora no gukoresha tekinike yo kwiruka ukiruka ukajya ahantu hari abantu benshi bagutabara. Ariko karate ni umukino mwiza kandi ushobora kwirwanaho mu buryo bufatika ku buryo abantu babiri batatu nta kintu bafite ibo bashobora guhura n'ikibazo gikomeye. Nta kintu bafite cyangwa ari umuntu umwe ngo yazanye icyuma cyangwa babiri ngo ibyuma ngo imbugita biriya twita imbugita ngo yaje ngo yaguteye rwose ashobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Karate ni umukino mwiza ariko bene wacu nibo. Okay, no ufite ibintu byiza cyane kandi tuzagenda tugukoresha cyane tukubwira. Hari hano ukorera hehe?
hano wabwira iki abanyamurenge wavuze ko ari siporo kari discipline ni siporo nka kuriya ko kwirukanka mu kibuga kandi nabyo ni byiza wavuze ko ari discipline nubwo buryo none ubuhenze cyane bwo kwirwanaho wabwira iki abanyamurenge bari hano muri Kenya cyangwa se ukorera hehe niki wababwira kugira ngo kuko ubumenyi ufite sentire noire ndumva ari sentire ishimishije cyane kandi abantu bagomba kukubyaza umusaruro bene wacu bari hano muri Kenya imana ikomeze barinde kandi ndabakunda turi bamwe turabavandimwe turavukana turakundana duhuje amaraso turi n'abakristo ariko iki kintu nifuje kubwira bene wacu b'abanyamurenge n'ukuri nibakanguke karate n'umukino nkundi haraba mbona bagerageza gukina ibintu bya siporo hano imipira ni myiza ariko karate ndabashishikariza kuyizamo muze twegerane dukina umukino wa karate karate ni umukino mwiza kandi ugufasha kwirwanya ugufasha discipline umuntu wize karate ntuzamubona hano hanze arimo gutukana arimo kurwana azana gufasha no mu mibanireho myiza n'abandi bantu n'abavandimwe kindi karate nkuko twabivuze ni umukino ushobora gufasha kwirwanaho kwirwanaho mu buryo bufatika mu buryo umuntu isomo akazaribwira n'abandi ntabwo ni ibintu byabaye henshi hatandukanye twagiye ndetse natwe duhura nabyo kandi twabonye bikora birakora kuko ni umukino iyo wawize cyane uburi ukurimo ntabwo ari umukino usaba ngo urongera witoze iyo ukuri mu bukurimo rero aho wambwiye ngo nkinira twagerageje kujya no gushaka abaturanyi b'abanyagihugu ntabwo turabona ahantu nyaho exactly twakinira ariko turimo kuhashaka none ndashishikariza aba bantu nk'uko nari mbivuze mwabanyamurenge mwabavandimwe mwabasore mwe ndetse namwe bagabo bamukuze muze dukine umukino mukunde n'umukino mwiza muhuzanemo abana banyu nabo biga uwo mukino kandi uzabafasha aho biga bashobora kwirwanaho kandi bakamenya n'uburyo babana n'abandi baturanye ndetse naha muri societe turimo ubwo buzima bwo kumenya karate no kwiga no kurushaho ku improvinga ubushobozi bwacu mu mikinire n'imyirindire yacu buzarushaho kwiyongera mwabyumvise rero muzukuri umukino w'abanyamurenge benshi batazi kandi uri ngombwa abantu benshi ntibawusobanukiwe ntibawibitabira kandi ni siporo nk'izindi nka kujya abantu baje ku kabumbu ni kwa kundi abantu biga discipline cyane none muri iki gihugu ho hateye ibintu zo gushimuta abantu no gukubita abantu wakagombye kuba wibitseho akantu hanyuma kugira ngo nawe ugendane confidence rero mu by'ukuri nshuti mwarimu dukurikiranye kuri Metos TV turabashimiye ko mwemeye kuza gukurikirana bino biganiro byacu turanashimira kandi umutumirwa wacu wemeye kuza ndabizi ko mu by'ukuri n'ubutaha tuzongera tuguhamagare tuzagukoresha none ubutaha uzaba ufite uzashyiramo ga wa mukandara wa sentire noire hanyuma wereka abantu uyu munsi yari nka introduction kugira ngo abantu bamenye ibyo uhaye ukora ariko kandi tukaba tunabasaba ko mudupromotinga muduha subscribe muduha like muduha share ndetse munakora comment kugira ngo ibiganiro bya Mitos TV mubashe kubikurikirana vuba bidatinze murakoze cyane mutumirwa n'abandi bose naho ubutaha.